Ifaranga riri ku meza. Ryo gukora transfer za Skol, saison amakuru itaha. mvana muri Skol nayo navanye mu kirombe cya Skol, aho ngaho bacurira, aho benga izo nzoga nziza cyane. Cyane ko Rayon Sport yo ayo amafaranga yo ntayo yabona. Yego, arava mu mufuka wa Skol. Amakuru namenye nkesha umuntu wo muri Skol ni uko yambwiye ngo Rayon Sport irubaka ikipe ihereye hasi mu mizi. Mu mizi. Ubwo wasiri rero ugera ibwami, ukaba ugera mu buyobozi bwa Rayon, waduha izindi zirenze. Ariko abakinnyi namenye mvana muri Skol bazaguma muri Rayon ni abo ngabo. Rayon Sport ikaba igiye guhera mu izamu yubaka hitima, mu izamu ihera ruhande yubaka umwe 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 umwe, igenda yongera. Niyo mpamvu nanjye nshyigikiye igitekerezo cya Wasiri, tunabagira inama ku ruhande rwa Rayon Sport bashaka iyi ligne y'imbere, kuko mpamya neza ko Rayon Sport Imaze n'igihe. iyo Rayon Sport idatakaza Ojera, ntitakaze Seno, ntitakaze Ruvumbu wakoze amabara ku giti cye, Hitima Majari we akaba ari mu kibuga, Kimoto ntagende, mu bikombe bibiri Rayon Sport ntabwo yari kubura umukino. Ntabwo byari Ariko ntabwo Hitima byari kugera ku ingingo rwego ikomeye ubaho ntabwo bigeze. byari kugera Twarabonaga ko yari ikomeye. Ntabwo byari kugera ku rwego rwo kuvuga ngo urapezanya na Bugesera, ngo bagere ngo ni match, ngo urabana ngo barabara. Ariko inarangirira, yagombaga no kurangira Yagombaga muri kurangira phase. muri phase. Hitima bagombaga kunyuguza muri phase match, nibwo yagomba kurangira rwose. Ikibazo cya Rayon Sport ubu aho turi ni ikipe imaze imyaka 5 idatwara igikombe cya shampiyona. Ni Rayon Sport igomba kubaka, kuko abafana bararambiwe. Ni Rayon Sport igomba kubaka ishaka igikombe cya shampiyona. Niyo mvuga Pavelh ni mwiza muri shampiyona yo mu Rwanda, ariko kuri APR ishaka kujya mu matsinda, Pavelh nawe si mwiza. Niba rero Pavelh arusha Khadime Ndiaye, kandi Rayon Sport isabwa gukomera bibaye ngombwa kurusha APR, ni ukuvuga mu mwaka wa gatandatu APR ifite igikombe, ko ikigaragara ni uko ishobora kwaka APR igikombe ni Rayon Sport. Niyo mpamvu rero iyo bavuze ngo ba Didier ngo bagana ijuru, mba numva Rayon Sport ikiri kure cyane. Ku bwanjye Rayon Sport ikeneye umukinnyi bibaye ngombwa urusha Serumogo, Serumogo akaba umusimbura. Harya Ikeneye umukinnyi urusha Bugingo, Bugingo akaba umusimbura. Mitima wenda niwe wenyine wabona umwanya ubanzamo, ariko akagira umudefanseri nawe umurusha bakinana mu mutima wa defense. Niko Rayon Sport nemera ko ishobora. Ariyo mpamvu navuze ngo abakinnyi bahari ba Rayon Sport bibaye byiza baba basimbura kuri Rayon ishaka igikombe cya shampiyona. Ariko ibitari ibyo, icya gatandatu APR gifite mu buryo bworoshye, izasigara irwana no gushaka icy'amahoro, kuko niba APR yagutwaye igikombe kurusha 10 na ushaka abakinnyi bari hasi, kuko abo ba Didier n'ubundi ni abakinnyi basanzwe kuri APR. Niyo APR itagura abakinnyi, n'ubundi yakongera igatwara igikombe ntabo yongeyemo. Ni Rayon Sport. Niyo mpamvu njye ku bwanjye ntashobora kubyemera kumbwira ngo Didier ngo nagana ijuru ngo barahari. Ikipe gutwaye igikombe inshuro eshanu, uracyarwana n'abakinnyi bagaragaje imbaraga nkeya muri shampiyona. Rayon Sport ikeneye abakinnyi bakomeye barusha abahari. Ni ukuvuga ngo abahari habaye haruza uwabona umwanya, niyo mpamvu mbona n'Imitima wenyine, kuko bivuga ko Keve, keretse Keve habaye impinduka ntajya hanze akaguma, ubwo yaba yongera kuri Mitima. Abandi bose, kuko ikipe niyo yakina 11 ikina n'abasimbura, ntabwo rero yakubura bose. Abasimbura se yabakurahe? Rayon ifite amafaranga? Umwanya umwe turavuga ko Rayon Sport nta mafaranga ifite, nta mikoro, undi mwanya ikubure benshi. Ntabwo bishoboka, kuko ikeneye abakinnyi, ikeneye abasimbura. Rayon Sport nigura abakinnyi 10 kandi ikeneye gutunga 10 na 25, abasimbura 15 se bakurahe? Ni ukuvuga ngo mu bisezerera hari abagomba gusigara bakinaga babona ku mwanya, ariko bagasigara ari abasimbura. Ni nka bya bindi tuvuga ngo Rayon Sport ngo iki. Ngaruka mu mwanya wa Kasamba, nk'icyo yavugaga, yazanye umutoza w'umunyamahanga kandi tukibagirwa ko ifite ikibazo cya mikoro. Nta mutoza ukomeye uri bubone 3000 by'amadolari nk'umushahara. Uwo ni wa wundi w'uruhu, ni umuzungu w'uruhu ubeshya. Ntacyo arusha Bakasa. Ikazana Julien Mete, ntacyo arusha Bakasa, ari hasi yabo. Match zamuhuje na Haringingo byagaragaye ko ari umutoza usanzwe kuri Haringingo, ariko kubera ko ari umuzungu tutarusha Abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport tuyire mu buryo bubiri, mu buryo bwa mikoro, ari umutoza ikeneye, ari abakinnyi ikeneye, bajyana mu bushobozi bwayo, kurusha uko tuzaba ngo Rayon Sport yazanye umutoza w'umuzungu ukomeye, uyu munsi ahembwa 10,000 by'amadolari. Ukomeye simvuga ba Robertinho, abo ni aba bitanu bitandatu. Umutoza ukomeye uvuga ngo ashobora kuza akarusha abatoza benshi bari mu Rwanda, kuko gutwara igikombe cya shampiyona ni abakinnyi, ariko n'umutoza nawe byose birajyana. Ubwo rero jye ku giti cyanjye, mucyo napinze, mucyo nahakanye rwose nkiri ahangaha, ni ukumbwira ngo. Kugumana Didier na Ganijuru. Ese Kazu, Kuri Rayon ishaka igikombe cya shampiyona. Uribuka ko iheruka kugitwara kabiri yayo yakinwaga na Rado? Rero kugitwara cya shampiyona biterwa n'uko mukeba yari ameze rwose, kuko niyo 2013 nta musimbura yagiraga. Yagiraga umusimbura umwe kuko APR yoroshye. Ariko noneho ubu uriyubaka, APR yoroshye ikomeye, igiye gukomera kurusha uko ihagaze. Ko Rayon igiye Niyo mpamvu bigusaba imbaraga igiye nyinshi kuba nka cyane. Dortmund. Cyane, kuko APR niba yoroshye, uwo ari wese warera yagitwara, ariko none ni APR igitwaye gatanu irushaho gukomera. Niyo mpamvu rero nta kidashoboka yemeye Icyo ndimo ku bantu ndimo bafite ndabaza. ishyaka ry'ikipe Mfite yabo. amajwi hano, ejo ibiganiro bakoze, ibyo bavugiye kuri mikoro abafana ba Rayon, byose birahari. Nubishaka ndabigukenera, icyo batekereza ku ikipe yabo. Niyo ni réalité ihari. Nta muntu n'umwe ukunda Rayon wakwicara hariya muri stade ngo aterwe ishema n'iriya Rayon Sport yabonye ikurwamo, ku mukino yateguwe, ku bintu yategujwe, ku mafaranga yahawe, ku bitangaza byitezwe, igakurwamo n'ikipe Bugesera nkunda ariko irimo idahagaze neza, irimo irwana no kumanuka, ikaguteguza, ikakubwira iti: "Ibyo twakoze muri 2013 turabisubiramo," ukaza ikabikora. Ni ikimenyetso cy'uko nta mibereho. Umukuru w'igihugu nabaza ati: "Muri aho bareyo?" bagasubiza bati: "Nta mibereho." Abo bayobozi bariteguye kuzabisobanura. Hari amahirwe ko bakemura ibi bintu, inzira z'ikigendwa, kuko imyaka 3, 4 mu mupira ni myinshi. Ndabasabye, abareyo barabasabye, nimubashakira igisubizo kitari iki. Icyo tukiveho. Shyiriraho iyi foto. Ndagenda nguha ifoto imwe imwe, uyishyire kuri YouTube, tujyane neza. Magnifique, ntuze ku nkoropa. Shyiraho iyo foto. Ubwo turangije nyakubahwa minisita ndetse na Osita Kayitesi dogiteri. Iyo foto irihe? Ni ifoto ya Paul Muvunyi. Mu gihe arimo ayishyiraho, Paul Muvunyi ntabwo ari izina abareba wavuga ngo ntibarimenye. Ndashaka kuguha ubutumwa, nyakubahwa. Umaze imyaka irenga 3 wihishahisha, abareba batakubona, kandi urayikunda, urabizi ko uyikunda. Paul Muvunyi, amafaranga wari ufite Rayon Sport igera mu matsinda, mfite amakuru ko yikubye inshuro nyinshi.